Continue. Ngomba kujya kureba chéri wanjye. Igihe kirekire ntamubona, birumvikana ko agomba kujya kumureba. Ko siko mfite akazi kenshi, biragenda gute? Ke ntaribi, wenda nka saa 5 ngiye gukora akazi vuba, ndaba nasoze ngende. Ke ndabyihanganira, ntaribi, reka nkore akazi bwangu, ubundi imiti ngenda njye kumureba kuko ndamukumbuye cyane. Ke noneho kamara ndebe ikintu nkora mbone njye kumureba. Ariko se ndamukumbuye, ndamukumbuye, ndamukumbuye cyane. Mbanze nkurikira nteke, oya ubure se ndamukumbuye, si uwabanza kujya kumurebara. Ariko hoya, mbanze nkore akazi gusa. Mama ko yatinze, mbanze nkore akazi, then ndahita njya kumureba. Nteke, nkubure, nkore iki? Okay, kambanze neke, ndumva aribyo byaba byiza kurushaho. A few moments later. Chéri, ko wicaye hano? Uraho? Yego. Umeze ute se? Meze neza. Gusa hano wateguye turi bwicare koko? Ariko nibyo byiza. Hano niho heza. Cyakoze ibyo nenda ndabona n'akazuba nyine. Sha, aha ndi kubona haramutse neza. Mufite amakuru mwa? Ni meza. Sha, nari mvuye mu rugo none aha, ariko nyine Ahubwo wari unuki ko watinze? Sha, ntabwo natinze cyane, ubu natinze. Watinze wa kabiri. Sase mvuye mu rugo saa 4, iminota ingahe? Iminota 4 irenzeho ni myinshi? Ntabwo ari myinshi cyane. Watinze. Twari twavuganye ryari? Nubwo nyine nimba natinze nabwo mbabarire, nta kibazo. Abandi se basaba imbabazi gutya? Izuba uri kugira ngo umuntu azisabe gutya. Imbabazi neza, ubwo ati: "Eh chéri, mbabarira," ntabwo tuzi. Kugira ngo usabe imbabazi neza se? I don't want peace. I want problems always. We. I don't want peace. I want problems always. Ni kwa ko umuntu warwenze kabisa. Urenge turere, akira akira. Ariko man, ko twabaye bashya byagenze ute? Hari umuntu ubura, hari umuntu ukubura. Ariko yambesire. Ya mbwa twagendanaga sinzi ahantu iri kunywera muri ino minsi. Ariko isigaye ifite umukobwa itereta. Ifite umukobwa itereta, nkunda kubanyura mu ikaritsiye mu bihuru, simbaza ibyo bari gukora mu bihuru. Niyo mpamvu nyine. Shini, ngaho mbabarira, ntabwo nzongera. Okay, ndakubabariye, ntuzongere, nubyongera tayari. Nyine habayeho akabazo nyine, akazi kaba kenshi, kandi nyine nanjye nari ndi kumva ngukumbuye mukumbuye. Si wowe ntabwo ujya unkumva? Njyewe nari nkukumbuye kurushaho. Nyine se nta kuntu twagera nyine kuva hano hantu, kuko ndi kubona ntabwo hameze neza cyane, njyewe ntabwo hano hantu ndi kuyishimira. Ushaka ko tuva hano se twajya he? Ushaka ko tujya? Ntabwo tukaba dutemberana, reka ndi kujya n'ahandi imbere, ntabwo njye ndicara hano iminota mike. Nakubwiye ko ngutinya, n'ahandi hantu turajya. Nawe. Nawe urasetsa ngo urantinya ikiraro, njye ubona nkanganye nyine nta ndumva, njye ndi kumva rero iminota ndi kubona imaze kuba myinshi, njye ndi kumva twahaguruka aho ngaho ukamerekeza igihe hari imbere, urahita ugaruka. Ikibazo se kirimo? Ikibazo tugenda. Aujourd'hui. Ariko mwana, katureke ubuntu bw'ubusinzi. Iriya nigga ikomeje kutwiryaho, mwana. Iriya nigga iri ituvamo ikajya kurya ibyana yonyine. Dore ukuntu bimeze. Ariko mana. Dushaka ukuntu tubatanya, kuko nta kuntu umuntu atuvamo agateta umukobwa mwiza kuriya, twe turi aho ngaho twicaye ku irigara, mwana. Niko bimeze, oya, niko bimeze. Turahera heza ahubwo. Uko bisa kose tugomba Tugomba kumugamba kubatanya. Oya, tugomba kumugambanira uriya mwana akaba Wazagiterura se ahubwo? Ariko mwankoreye umuti tukamumuvana akaba ari njye mu muha. None Mwana, icambere ese mwajya mbagurira amayoga ya buri munsi. Nanjye se ko mushaka? Oya, wowe mpamvu Ubwo se ntabwo nijye utamushaka? yakumva, ariko nkanjye nambara neza. Yakwemera. Oya, njyewe agomba kunyemera. Ariko reba, njye mba nadiribye akagofero kameze neza. Nuko nta ngofero agira. Yahese. Oya, kamubwira. Oya. Umva ko mbabwira. Oya, reka Kwanza mbabwire. Ibyo ngibyo reka tubivemo. Ubwo sura cya kivungu kereka umuntu arukubise. Oya, dore ukuntu bimeze. Uko ni ibintu tugiye kugenda. Tuzagenda tuvuga ko ari imbwa yiba. Reka mukubite 20,000, nawe mukubite 20, noneho mubinjiremo amuveho ansange. None nzawongera indi 20 20. Siko bimeze se? Ako kantu ni sawa, oya, ako kantu ni Oya, sawa. nyine murabanza nyine mukore ibintu bya mbere, mbona batandukanye, bakubite 20, rero nyuma nanyemera bakubita andi 20 20. 20 20. Ubwo ni 40 40. 40. Ukaduhajya ukuntu rero ibintu tugiye gusezerana, ibintu tukabyumvikana, uzigera uratubeshya. Umwana agira inda, ariko soma sana nisomeye. Umuntu w'umugabo ushaka umugore mwiza arwana inzovu. Cyangwa iyi ngiyi wowe turaza turabikugiramo. Mbo dore ukuntu ibintu bimeze rero, twanzura ko tugiye kubatandukanya aka kanya. Guhera none tugiye kujya gushaka uburyo bishoboka tubatandukanye. Nungutse undi mupango. Ibi bintu byo kujya kubashwanisha ntabwo byari, kuko n'ubundi ntabwo batandukanye abantu bakundana ngo bikunde. Ahubwo mwebwe mushaka uburyo mugenda mu mutega ahantu mumunzanire. Nimumara kumunzanira, nzabahaye 40, buri wese 40 40, nyabahe icyarimwe. None nimara kubaha 40 icyarimwe mwamunzaniye mu rugo, kumva ko deal izaba irangiye hano kuba 20 20. 40 ni akayabo ayo. Nayafashe, si 40. Oya, mwicare, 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 mwicare. Nta bintu byo kubeshya. Ntabwo nzongera. Oya. Oya, nta bintu byo kubeshya. Oya, 40 mwebwe yanyu arahari. 40 uzaduha. Jewe nzahita nyabaha ako kanya mukimara kumunzanira mu rugo, ubundi ahandi hazaba ari ahanjye ewana. 40. Ntabwo uzayanyambura nka yandi wanyu. Oya. Oya, 40. Nawe arukambura mwana, amafaranga ndayafite. Uramutse umbeshye nawe. Oya, nawe urakumva ushobora gufata bosi gutya. Ndagukate. Mwicare tuganire noneho ibindi kuntu. Tuganire. Tuvuga kuntu Oya. tuzabipanga. Dutangira, oya, dutangira akazi. Oya se, nigira mbere y'umuziki, mwicare, mwicare. Ntabwo nzongera. Ewe wizajya. Ipantaro n'ukuntu bizakorwa, kumva. Aho ubundi inzoga ubundi Niko byari bimeze. Inzoga. Umuntu None se ko twakubuze mwa? Cyavuye mu bagabo ukajya mu manze musomye ko iki Tagasingi. Ntabwo byumvikana. Oya. Ako se mwana musigaye ibinyobwa nk'ibi ngibi nimumbwire koko? Oya, twagushatse turakubura. Ntanteganya ikigera pe. Inika. Kubera ko ibintu bimeze gute mu inzoga ntimumumagare koko ngo nanjye nze Twakubuze da. Ariko shaka araryoshye mwana. Ndabara nimugoroba. Njye tubivamo, njye tubivamo. Kuki urongoye ntutubwira mwa? Uvuga ngo muhe ngo uri muri hafi gushyingirwa. Kurongora sibyo bije bite yewe? Nawe niyo makuru dufite. Barambeshyera, barambeshyera. Hafi gushyingirwa ngo mwafashe n'irembo da. Izo nkuru se nindazi bahaye kandi. Oya, ko muri igihe tuba turi kumwe hano, ibyo ninde wabibabwira? Na mukanya twari turi kumwe se. Vuye. Nese ko mvuye Vugisha igihe ukuri. mvuye mu rugo, ubu tuvugana mvuye mu rugo. Ntabwo byumvikana, aya masaha twe dusanzwe tuyahuriraho hano ku irembo. Ariko wowe sinzi ahantu wagiye. Akasha ibyo bari kubabwira barababeshya. Njye se ngira umukunzi, reka. Shobora dutengushye mwana bro. Kano kanyobwa kararyoshye mwana. Twagufataga nk'inshuti, ariko ibyo sinzi ukuntu bimeze. Oya, reka njye baze mbabwire ubundi. Mubizi muramaniga yanjye, ntabwo njya mbabeshya. Ibyo umuntu wabahaye izo nkuru za fake ninde? Ubuse tuvuge ko yatubeshye. Oya, barabeshya, ibintu muba mutaribonera. Ayagana ni Ibintu muba mutaribonera muba muri kubyemera ko oya, mujye mubwira umuntu wabaye Akagoroba se? Reka reka, mu kagoroba se kaye? Si nimugoroba sinakwibonye, mvugisha ukuri sinakubonye. Wenda nyine, wenda Yenda niba wambonye, ushobora wambonye ku kayira ndi gutambuka, wenda ntubona n'umuntu dusanzwe duhura mu buzima busanzwe. Tukabona Base. Reka, nta mukunzi njye ngira njyewe. Uwo mukozi wabo se? Oya. Ndetse mubuzwa n'iki? Njyewe. Se nta nubwo umuzi, ahubwo se bamwita ngo iki mwana? Ese ubu uravuga ngo bamwita ngo iki? Nabonye mwana. Kwa muganga barebe ko ufite ubwoba. Ayé mi, tèmi bá mi. Wetin be this? Wetin be this? Chéri. Jésù. Muraziranye? Muraziranye se? Niza phone muri gutumwa. Ibyo n'ababwira. Niza mwere kundaburiza, ariko niza wenda ndaje, ndaje, ndaje. Sibyo navugaga, sibyo. Yambwa ngo ntabwo ari Ngo chéri. Ngo chéri mwa bawe, mbega amahirwe! Ariko uriya mukobwa si wa wundi batubwira? Ni uriya. Si umwe batubwiye? Ntabwo wari unamuzi, ni uriya bari Ni uriya. kutubwira ngo turi buze kuza niwe turi buze gufata. Ariko Uranagagura njye. Uriya bwo. Uriya we turamuzana. Ntabwo uburyo tugiye kubikora. Kumva twamushyira mu gafuka. Gafuka. Wowe wabaye ibintu bibaye urabizi. Suzi yambwa usize hano Iyihe si iyihe? Wa mukobwa twakubwiraga yaraje aramujyana. Aramujyanye da. Ariko Ngaha. tubonye naho turahera turamutega batanu. Ninde mwana? Bizamutse birarenze iyo hirya. Dore ngiyo. Biri kurenga, ntabwo biragera kure. Urareba. Kereka Mujye weho usanga amafaranga biraje turabikurikirana. Ntacyo bitwaye. Kereka turaza kumutega dutashye. Oya, ariko wewe Se turamushyira mu gafuka aracya. Tugiye kuzana uriya mukobwa mu gitondo, amuzana utwishyura yacu. Mwebwe nimumuzana mu gitondo, urebye n'ukuntu mushaka mbongeraho agacuma senkani senkani. How many times will they tell you before you know Oya, that se Nigeria is bosi. not? Ibintu gahunda n'ejo nagiye Utambwira ngo ari kuri banki. Le monde part en couille.